menshi agira biturutse kutayagira, hakaba n'imico umuntu agira biturutse. Kandi abantu benshi bafite imyumvire ivuga ngo umuntu afite amafaranga isizi yuko nyine ngo ngahinduka umwirasi ngagira gute. Nge siko mba mbiba, ahubwo amafaranga dufasha kumenya uwo wari waraduhishe, kuko yageze mu buzima bwawe uba wowe ari yaranje akakugira wowe ari warishe iyo mwiryo yuko wifata uko guca ibintu, kubuza abantu kuvuga, kwinjira ugaja ko duhagarara, ibyo byose iyo ni ibico byari bikurimo utabifitiye imbaraga warabuguriye uburyo. So nge rero kuri iyi ngingo yitwa kuba imva dufite abahanuzi abasha kugera iwawe kuko ibiryo atabyigurira, bafunga amasengesho kuko asanze kwa Jo akahasanga ifiriti, akahasanga inkoko, abanga nzayakomeza ejo. Ariko iyo haza kubiwe abyigurira ari butaha akabibona nuko rero ukomeze gusenga, ariko ibiryo watetse bibaye imboneka rimwe, none bucagera n'ahandi bishize kuvuga ngo biraba umuzi wo kugwa. Hari n'abantu bareba umuntu se ko nteganya akanyishyurira inzu, bamwe niyo mpamvu bavuga ngo yo ni musema kwe. Ubunebwe ni icyaha Imana izatubaza, kizahanirwa nk'ikindi cyaha kindi cyose. Ndiko bivuga ngo uzajya hezaho wa munyabutewe. Ubunebwe ni icyaha Imana. Hari abantu bazi ko gukora ngo byazanywe nuko umuntu acumuye, ariko sibyo. Ibyo nibyo bita mentalite itariyo, fo mentalite. Imana ikire mu muntu yahise imutegeka gukora, imuha akazi ngo ahite inyamaswa amazina, ngo ahingire ubusitani bwa Edeni kuba bwiza. Kandi Imana yaburemye ishyiramo ibintu, ariko asabwa kongera gukora ngo abihindure byiza. Nibyo mu Gifaransa nakita creativité. Naruko kukiganiraho n'umuntu wenda azakurikira n'iki kiganiro, dusanga rimwe na rimwe Imana ntiduha produit fini, ahubwo iduha matière première, twebwe tukayigira produit fini. Mutwemerere dutangire tubasuhuza, tubahereze ikaze kuri Mama Sharirene Official, ni ya chaîne yiwe yivuga butumwa, ibiriho ibiganiro bitandukanye, byose bifite icyo byungura umuntu ububikirikiye, cyane cyane bijyanye na Gikristo nyine, kuko ni chaîne yivuga butumwa. Kwa kundi rero mumenyereye twakira abakozi b'Imana batandukanye bakatuganiriza ku bintu biba bigiye bitandukanye. Reka twakire rero bano bakozi b'Imana. Mwiriwe neza kandi muraho murakomeye? Turaho Joel, tubaha ikaze hano kuri Mama Sharirene Official. Yego, turanamwishimiye kandi nawe turamukunda cyane. Muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo ninde tugiye gufatanyira ivuga butumwa. Nge nitwa Kuradusenge Jean Dodier, ngirigo representative wa The Holy Israel Church, dukorera i Nyamirambo, ni naho mba Green Corner. So nge ni Habimana François, ni umupasiteri nsengera mu Baptiste, abantu bakunda kubyibazaho. Ibindi bazakenera ubuhamya nzabuha Yesu aduhana umugisha. Amen. Birumvikana iki kiganiro kirakomeye, ndashaka ko tuganira ku bintu bijyanye n'ubukristo n'amafaranga. Amafaranga ari ikintu gikunda kugaragara nka kimwe mu bintu bigusha abantu, ugasanga abantu rwose bakomeye bahangirikiye. Ubwo mvuze gukomera ni mu matorero cyangwa na mu bindi bintu bya Gikristo, muransobanura ni ukubera iki amafaranga abantu benshi bayagwaho. Iyo mva ishingurwamo abantu benshi. Reka wenda gatonze gukoresha amagambo make, ndi bubivuge, turaza kuvuga mu buryo buri open. Nshobora kuba uko ngiye kubivuga bitandukanye n'ukundi yaba ari buze kubivuga mugenzi wanjye. Urwa mbere rwa Timoteyo 6:10, ubwo uravuze ngo kuki ngo bagwa, kuki bagwa nimva abantu benshi basanga bashinguwemo. Haranditse ku 10 ngo kuko gukunda imiya ari umuzi w'ibibi byose. Hari abantu bamwe bazirarikiye barayoba, bava mu kwizera, bihangishaho imibabaro myinshi. Rero Bibiliya iri kireri ntabwo ica ku ruhande, ariko aha naho mangira ngo abantu baze kumva neza uko bikwiriye. Uburyo ihinduka imva, iburyo Bibiliya yavuze ngo ni umuzi w'ibibi. Yego. Aha ndagira ngo abantu bumve impamvu Bibiliya iri kuvuga gutya.
iyo ukunze amafaranga bikarenza urwego rukenewe, ntibivuga ngo amafaranga twemeranye yuko no kugira ngo Kristo abashe kuva ku musaraba ibindi byose byaranze, hakenera umugabo uyafite. Yeka. Umugabo uyafite niwe wabashije amafaranga kugira ngo ajye guhamba kugira amafaranga. Twemeranye yuko isi iyobowe n'amafaranga, ntago sinyoboye yuko hari abantu bamwe ariko nabo twabanaga ku musozi wa diplomasi, igendanye na diplomasi hazamo icyo bita demokarasi. Bavuga ko isi iyobowe na demokarasi. Demokarasi ni ubutegetsi bw'abaturage butorerwa n'abaturage bugakorera abaturage. niko isi bivuga. Niko isi bivuga, ariko ntago ubundi isi iyoborwa n'amafaranga, kuko nyuma y'icyo bita free trade agreement ni amasezerano igihugu kigirana n'ikindi akemerera kugira sovereignty cyangwa ubudahangarwa. Muri ayo masezerano ingingo ya mbere ya free trade agreement irengera abakire. Bishatse kuvuga ngo amafaranga ntago twabona uko tuyita mu magambo make, ariko twe utazi kari yayoboye yaba ari uko yabyirengagije. Akiraho kugira ngo nakomeze, ikintu yashatse kuvuga abantu bumve ko amafaranga c'est une puissance, ni imbaraga. Amafaranga n'ubushobozi. Oya, mu bihugu byo biri fiscal paradis baba honete. Ibi tuvuga ngo turabakanga ngo wavuye kwiga ngo wiga amategeko ngo ugira gute, iyo n'amafaranga barakubwira ngo ubwo bwenge wibipfusha ubusa. Genda ubushakisha amafaranga nawe uzutobora uvuge. Rero ni nayo mpamvu nuba uri gusoma mu gitabo cy'umubwiriza 9:14 herekana umuntu uzi ubwenge ariko utayafite ngakiza umudugudu. Ni Bibiliya ibivuga ngo ariko amaze kuwukiza ngo nta wamwibutse ngo kandi wari umudugudu muto wese umwiza. Ngo Salomo aravuga ngo mera ko ndavuga ngo ubwenge burusha agaciro imbaraga, ngo ariko y'ubwenge budafite amafaranga burahinyurwa, nta gaciro bugira. So abantu nibumva duteruye ku ngingo ivuga ngo amafaranga ngo agushije abantu ahindutse imvagize gute, twongere kwibuka ko ibi ngibi bibi ntandaro twanarayize uyu murongo dusomye, kuko amafaranga ari umuzi w'ibibi byose. Nshatse nakongeraho rimwe na rimwe nk'uko utayafite ibibi ntago ari ijambo nsomye muri Bibiliya, ahubwo twanarayizinge dukora analize systematique y'uyu murongo. Amafaranga ni abantu benshi bari kumva umurongo nk'uyu ari gihe bahita bawujyana, kuko tuba tuvuze amafaranga isi itunga imyumvire mibi kw'iyo ngingo. Bibiliya nibivuga ngo mera ko ndavuga ngo y'ubwenge ari ubw'umukene burahinyurwa. Uzi ko kugira ngo Imana ibyo uvuga mu bintu 8 bibasha kwinfluencing isi nayabamo, kuko igihe cyose uri umukene ukaba uri kuvuga ibyo uvuga bifite uburyo bidutwaho, bishatse kuvuga ntago dushaka kuyavuga nka sakirirego nk'iki, ahubwo turashaka kugira ngo abantu bumve kuko amafaranga ari umuzi w'ibibi byose. Dukoze analize systematique ujya kuyashaka, of course ubu byakugora kugira ngo ubone amafaranga wahaje we Eida niyo yaba ari umupagani adasenga adakijijwe atari kugendera mu mahama avuga ngo ntukice, wapfa kubona amafaranga uri buhejo weri kugira yica umuntu. Izi mpamvu nuko hari ayahari atuma urya, atuma ubaho, atuma wibeshaho, ariko atayafite. Ariko utayafite umuntu ashobora kugushyira mu rutonde rw'ibyihebe ukayoboka udafite Imana ibikubuza. Bishatse kuvuga ngo hari imico mibi izazanwa no kutayatunga. Niyo mpamvu birivuze ngo kuko amafaranga azaba umuzi w'ibibi, ariko umuntu uzakora ibibi cyane abikoreshejwe n'amafaranga na Arabs ni ukutayatunga, ni ukutayagira kwabyo. Hari abadamu tutari bushyigikire mu ntege nke zabo, ariko yavanye mwishijipo kugira yishyura inzu, anarihama minerivare, anagire gute. Ariko ushobora gusanga uyu muntu icyo bamufatishije
ni absence d'orage. ni agafuka k'umuceri ushize barakamuzaniye abonye bakinjije mu nzu umuntu nk'uyu arakarama aha amazi ngo ni muzima ariko igihe ahantu ari gutuma ahatumye arangara ni crise ni ukudatunga amafaranga kwe ubuze abantu batewe inda bazize ibintu by'amandazi bakazira bya telefoni bya Motorola mutashakira na batiri yayo ngo abashe kugira gute kubera iki situation runaka yararimo abantu bakunze kumvira ijambo bakaryumva nk'umuzi w'ibibi abantu bakumva ko abantu bafite imyumvire mibi ku cyitwa amafaranga hari ubuzima ubamo hari abadayimoni batirukanwa na mu izina rya Yesu birukanwa na kashi nubwo turi kuvuga ko ari umuzi w'ibibi so ukaba umuntu hari imico agira biturutse no kutayagira hakaba n'imico umuntu agira biturutse kandi abantu benshi bafite imyumvire ivuga ngo umuntu afite amafaranga isizi yuko nyine ngo ngahinduka umwirasi ngagira gute nge siko mba mbiba ahubwo amafaranga adufasha kumenya uwo wari waraduhishe kuko yageze mu buzima bwawe uba wowe ari yaranje akakugira wowe ari warishe iyo mwiryo yuko wifata uko guca ibintu kubuza abantu kuvuga kwinjira ugaja ko duhagarara ibyo byose iyo ni ibico byari bikurimo warabifitiye imbaraga warabuguriye uburyo so nge rero kuri iyi ngingo yitwa kuba imva dufite abahanuzi abasha kugera iwawe kuko ibiryo atabyigurira bafunga amasengesho kuko asanze kwa Jo akahasanga ifiriti akahasanga inkoko nzayakomeza ejo ariko iyo haza kubiwe abyigurira ari butaha akabibona ni ukuri ukomeze gusenga ariko ibiryo watetse bibaye imboneka rimwe noneho ntabwo ucagera n'ahandi bishatse kuvuga ngo biraba umuzi wo kugwa hari n'abantu bareba umuntu se ko nteganya akanyishyurira inzu bamwe niyo mpamvu bavuga ngo yo ni musema kwe avuga ukuri uyu muntu yaba afite avuga ntawe yigo atigwa none pastor reka mbere yuko data nawe wenda agira ko yongeraho wenda cyongerereho rimwe ariko nawe wenda uri bubigarukeho muraza kutubwira ni gute umuntu yakizwa imbere y'amafaranga ni gute umuntu yakizwa nta mafaranga afite ngira ngo aragisubiza mu kanya reka nongere kucyera ari kuvuga we yerekanye ahantu bavuga ko amafaranga ari mabi bivuga ko amafaranga reka turebe noneho rero reka turebe aho Bibiliya ivuga ko amafaranga noneho ari meza abantu baze kubyumva neza amafaranga l'argent est neutre mu kinyarwanda ntaho ari hagati na hagati nagera ku mupagani ubwo iyo mvuze umupagani simvuze iby'amadini ni umupagani mu byo akora umunyumve ari naho yavuze reka mpagarukeho aranavuga ngo amafaranga yerekana uwo uriwe yarumva ni wowe wari wihishe cyangwa se utari ubifitiye ubushobozi kuko ntuzavuga ngo ntiwiba utaregera ubona ibyo wiba ntuzavuga ngo ntusambana ntugira amafaranga yo guhamagara umuntu nta nzu nziza ugiramo wamujyanamo nta hoteli wakwinjiramo ngo umusohokane ubiwanyu urasambanira oya muba mu gashamburete mwese murara mubyigana kereka n'umujyana mu gihuru zikora abantu bakijijwe kubera situwasiyo akaba kondisiyo nziza cyane ubundi uzagaragaza ko utiba mu gihe baguhaye miliyoni 100 ngo uzijere warangiza ntuzibe cyangwa watoye amadolari y'umuzungu aho nawe haraza indi deba reka turetse kuhajya umbajije ikibazo umuntu yambajije kandi n'ubundi hari ikibazo uretse kuhagera kirahari ndakigarukaho noneho ntuzanavuga ko hari ibyaha bigaragara amafaranga ni amplificateur aramplifiya ibiri mu muntu akabishyira hehe hanze ni ukuvuga byari bikurimo ariko nta amplificateur byari bigize bite ntabwo byari bi amplifiye noneho amafaranga ahindutse amplificateur yo kugira ngo abisohore hanze
ni muri wowe ubwirasi bwari bukurimo ariko ntiwabonaga uko wirata urirata ufite inkweto yacitse yinjiramo amazi uri kunukira abantu ntabwo biri bukunde wakirata uteze kandi udafite igituma wirata no nutera abantu amazi kuko utwaye vewiti cyangwa utwaye imodoka burya na mbere yuko ugira vewiti uwo mwirato wari ukurimo iyo usomye hano mu gitabo cy'umubwiriza Ecclesiastes ibice 10 mubwiriza ibice 10 umurongo wa 19 aravuga ngo ibirori bigirirwa gusetsa urabyumva icya kabiri kandi vino inezeza ubugingo kandi feza niyisubiza ibintu byose mwabyumvise ifeza ni amafaranga abantu babyumve niyisubiza ibintu byose bigaragara ko amafaranga iyo ageze ku muntu mwiza iyo tuvuga ngo Yesu avuga ngo nari ndwaye uransura naye nambaye ubusura yanyambika naye nshonje urangaburira ibyo byose mu gihe turimo na amafaranga uzagira gute uzakoresha uzagaburira umuntu se ibyo wagize ushobora kubihinga ariko ubu turi muri ntabwo tukiri muri commerce ya troc ubu turi muri commerce ntabwo tukiri muri echange ntabwo tukiri muri echange de bien ntabwo tukiri kera habagaho ubucuruzi bujyanye n'uko umuntu aguha umunyu wowe ukamuha ibijumba gutyo ariko ubu turi hari echange y'amafaranga amafaranga uyakoresheje neza azakubera igikoresho cyo gukorera Imana reka mbabwira kandi muzi ko iyo bavuga itarantu baba bavuga amafaranga Yesu yavuze itarantu uretse ko mu buryo bw'umwuka bitavuga amafaranga gusa muze kubyumva abantu batabyumva neza ariko bisobanurwa ko n'amafaranga Imana yaguhaye izakubaza uburyo wayakoresheje mu buryo bwo kwishakira icyubahiro bwo guhesha izina ry'Imana icyubahiro kuko nimba tubonye ko hari amafaranga hari umuntu yabona akabyutsa ibibi byari muri we parce que on doit rendre le rapport tuzatanga raporo y'amafaranga Imana yaduhaye uko twayakoresheje kandi Imana izakubarira ifaranga kurindi no we habo nkubeye ifaranga kurindi Bibiliya irongera ikavuga ngo hariho umuntu Nonese Bibiliya ntivuga ngo nuko ngo agendaho umuntu umwe ngo itarani imwe ngo ebyiri ngo ndeshatu ngo ndaragenda arazicuruza iyo hajemo gucuruza haba hajemo amafaranga ni business yego kabisa amafaranga yose ubona dukeyo ukura kuyoboka Imana inkunga abantu baguha kuyoboka Imana izakubaza ifaranga kurindi uko warikoresheje yego kugeza nibi tujya tuvuga nuko nabaninjiye kure cyane bijyanye n'icyacumi amafaranga kuntu tuyakeneye Bibiliya igaragaza ko Yesu nawe yayatswe murabyibuka yaka umusoro hano barawumwatse bamwaka umusoro yakura mu bice 17 ndumva ari Matayo 17 bakuramo amafaranga yarasora Yesu yarasora hari abantu bavuga ngo hari amadini yateye y'ubuyobe bavuga ngo ntitugasore cyangwa ngo tukurikize ibya leta n'ibindi ariko umusoro uri muri Bibiliya Yesu yanaduhaye n'urugero rwo gutanga iki n'umukirisitu utabashije gusora ntabona nuko atanga icyacumi usabwa kujya gukora kugira ngo ukiranuke mu bigira ukiranuke mu misoro eza nkubwira kandi kantu jo ubunebwe ni icyaha Imana izatubaza kizahanirwa nk'ikindi cyaha kindi cyose ndiko bivuga ngo uzajya hezaho wa munyabutewe ubunebwe ni icyaha Imana hari abantu bazi ko gukora ngo byazanywe nuko umuntu acumuye ariko sibyo ibyo nibyo bita mentalite itariyo fo mentalite Imana ikire mu muntu yahise imutegeka gukora imuha akazi ngo ahite inyamaswa amazina ngo ahingire ubusitani bwa Edeni kuba bwiza
kandi imana yaburemye ishyiramo ibintu ariko asabwa kongera gukora ngo abihindure byiza. Nibyo mu gifaransa nakita creativity. Naruko kukiganiraho n'umuntu wenda azakurikirana iki kiganiro. Dusanga rimwe na rimwe imana ntiduha produit fini, ahubwo iduha matière première twebwe tukayigira produit fini. Yego. Nimba ihaye impano, ngiye gutanga urugero kuri uyu mwene data uri hano, niba ihaye impano mu masharirene n'urugero mukanya nawe buri yarabwiriza, nimba imana imuhaye impano, uzi ko ubusitani muhaye c'est pas un produit fini, ariko ubu busitani arasabwa kugira gute? Kubuhingira, ara creativity, arasabwa kubwameliora, akabiha umurongo. Wowe Joel, ubu ikintu imana yaguha yaguhaye amafaranga ujya kwiga, wiga itangazamakuru, wirangije ugwa amafaranga ugura kamera. Ibi ngibi uranyumva nkurikire, uretse gusaba favor y'Imana gusa, urumva ibindi c'est toi qui dois cultiver l'iyobokamana et la rendre agréable. Niwe ugomba kuyihinga kandi ukayihindura nziza. Yego nibyo. Nibyo nandi kuvuga rero. Aha ngaha amafaranga iyo akoreshejwe, niho natanze n'urugero ndavuga muri Luka 8, kuko ubwo harazamo n'ikibazo. Hari umuntu wambwiye ngo beka nkivuge wenda nubwo tutarimo byo wagize ku kintu kijyanye amafaranga n'abapasiteri. Ni gute umuntu umukristo akiranuka afite amafaranga cyangwa agakiranuka ntayafite? Umuntu akiranuka uretse ko icyo kibazo ari kubaza turi kubisobanuramo muri ibi byose turi kuvuga, ariko araza kubigina deep abisobanura mu magambo make uko umukristo niba ariho naza guhera. Ni gute umukristo agomba gukiranuka adafite amafaranga cyangwa agakiranuka? Yewe ku ngingo ivuga ngo adafite amafaranga, niho nigeze mvuga ngo ntibibaho. Uyihumeka abahari make, ariko arahari make. Ariko hari nk'amafaranga kingano yayo dushaka kuvuga. Ikindi ikintu Joel ari kwirengagiza, abantu bazi ko amafaranga kuba uyafite ari bwo uyafite. Hari n'indi amafaranga yawe afitwe n'undi, kuko nimba urya nshobora kurya ubu nariye hano, twariye hano se mbere y'ikiganiro, none se ubwo si amafaranga nariye, ariko nariye atarayanjye, ariko yari amafaranga, ariko nariye amafaranga. Birase uremera ko wabiguze ni none. Ni icyo nari nshatse kuvuga. Ni gute umukirisitu ngagomba kubaho? Ntabwo nge ndi buvuge atayafite. Ubwo umuntu wese uri haba yafite. Nemera niko none se wabaho abaza kujya muri comment bo bazandikaho ibyabo, kuko ari bugendere ngo uno wese ko mu mufuka wanjye nta yarimo. Ndabizi yuko iyo niyo comment ya mbere yakibaza ngo nge ndabizi mu mufuka wanjye nta yarimo. Ariko kubaho ubuzima bwitwa kugira ngo umuntu abashe gutunga, kubaho mu buzima bwa buri munsi, hari uburyo hari amafaranga yakoreshejwe mu buryo wenda butari bugaragare n'amaso, n'amafaranga ari liquide ngo umuntu aba yayafashe. Nibyo uyu nguyu yahoze avuga, ari ubukurya ni ikimenyetso cy'uko yariye wundi Imana yapanze kugira ngo abeho kuri uwo munsi, ariko yahariwe hakoreshejwe amafaranga mu bundi buryo. Nikiro nayishatse kuvuga, umuntu birakwiye yuko gukiranuka kwawe ugihumeka ukigiye ukwiye kumva yuko ari icy'ingenzi, atari ukuvuga ngo nta mafaranga ufite cyangwa se ngo urayafite, kuko icyo wita amafaranga navuze ngo urayafite, ahubwo hari ayo ushaka cyangwa hari ibyo ushaka bitaragerwaho, ariko ibyo bitaragerwaho ntibikwiye kukubera intandaro yo guhemuka. Kantanga urugero rumwe. Yaminguka mu mujyi wa Kigali, iwacu babanjije kumkonsidera nk'umuntu wasaze, kubiturutse aho nari mvuye nje mu buzima bugendanye n'umuhamagaro. Hari etape nabanjije kunyuramo n'iyi Cyangugu iriya muvuka, narahabaye iminsi ahantu bita za Nyakabwende hejuru, umuntu wanjyanye gutyo Nyakabuye hejuru. Noneho hari ubuzima naciyemo ndi guhisha n'iwacu batazi,
batigeze bamenya bagire gute. Naciye mu buzima ahari wenda hari n'etape nigeze ntunga ipantaro ebyiri n'ishati ebyiri. ntabwo wari umukire. Hari n'igihe bwimwe yigeze igira ikibazo nayigoroye bampaga igiterane nagenda avuga ibyiciro by'insengero bakambwira ngo tuguhaye iminsi 7 nkagenda mpakana nanga ko bamenya ko ipantaro ari ebyiri n'ishati ari ebyiri. Ubu ndi kuvuga aha nibashaka kuri comment bandike ubwo buzima nabuciyemo hari naho nanyuzemo kubona aho ndyama bigragora. Ariko nihagira umwe wandika avuga ngo mwicyo gihe uvuga nta mafaranga wari ufite. Hoya ntago ndi kuvuga ngo nta mafaranga nari mfite ubwo ntabwo yarahari. Ariko ntihagira umwe uvuga wandika avuga ngo yanyibye mwicyo gihe ku mpamvu z'ubukene. We ntabwo bibaho. Iyo usabwa kunyurwa n'ubuzima wari urimo, iyo wanze kubunyurwa muhinduka umunyamahano. Nusoma hano hejuru nuhavuga ngo kubaha Imana iyo kongeweho kugira umutima unyuzwe. Aho kuzi ikibazo kivuka umuntu araba ahantu ntanyurwe naho akagira imico itangana n'ahari bikamuviramo intandaro yo kutabinyangamugayo. Ningera mu rugo rw'iwawe kwa Joel ngasanga aho nabaga twaryaga kabiri none kwa Jo bari kurya rimwe nkatangira kuvuga ngo ntibizashoboka ko mbura nzamugurishiriza iriya multiprise nyijyane ngo ndye ninjoro nyigiye gute nanze kunyurwa. Iyo uhumeka hari uburyo hari amafaranga Imana inyuza ku buzima bwawe atumubaho kuko ni wapfuye. Ahubwo uremera kunyurwa mu bukristo bwawe utegereze aho Imana igushaka. Kuko iyo kunyujije mu ishuri ukarikwepa ryawe ry'uburyo ugomba kwitwara ibivuga udakiranutse muri duke sinzamwizerera muri byinshi. So now so kuvuga amateka yarahindutse ku buzima bwanjye ariko yahindutse nibye. Hari n'umuntu w'icyangugu bita Claude ufite station ubu nawe arankurikiye muri iyo etape. Urumva ahantu nari nge siho mvuka yasize amafaranga munsi y'intebe miliyoni zigera muri 4,700 ajya muri Kongo amamagara ivu Jado uracyari mu rugo ndamubwira ngo humura ntayo natwaye ndi hano yakasataje kuko yasize hafi y'umukene. Yumvaga ko kuba ntayafite mbonye yatuma ntoroka mbonye yatuma munga. Ariko Jado uvuze akantu uzi kujya mu rugo rw'umuntu kera tugikennye ariko apana ubu Imana yadusubije none ukajya kumva ngo telefone ngo yari hano ngo irabuze ngo kandi ngo iyo ngeso ntiyabaga muri uru rugo. Ubwo bavuze wowe waje ubugitse witwa magambo make ngewe cyo nayishatse gusubiza Joel niki nta bukene buvanaho umukristo kubinyangamugayo. Ikigeragezo cyaturutse ku Mana kirayimwegereza niko bimeze kigusunikira ku Mana ukajya uyitegereza ukayirindira nayo ikavuga ngo uranyemeje. Uwo munsi nkiva aho ngaho nagiye mbona kugira neza ku Imana. Uzi ko uwo mugabo aje yakoze muri ya mafaranga kampereza inoti y'5,000 yitegera amaboko kumbi yayibagiwe agira ngo mbone bita ayange yarayo bitana mereje abakamembe umugore we yitwa Mbabazi baba hari akamembe kuri uruhande rwa Eglise ya Methodiste ni hiryo garage riri abo bamwe muri aho bari kunyumva afata amayo ngayo arampereza iyo 5 ayange yari 5 ntagari izo miliyoni nyena ntagari yo yari yange kunyura aho hose ni Imana igenda ikunyuza. Niyo mpamvu navuze ngo benshi ababera umuzi w'ibibi kubwo kutayatunga ariko kongera kuhanyura nka Imana irahakwizerera. Turanakuvaho kandi uduhaye umwanzuro wawe w'ubutumwa bw'umwihariko ushaka guha abantu tujye no kwa François tubwuva buri tuze tugana ku musozo bitewe n'uburemere n'ubutumwa buri mw'iki kiganiro. Ndashaka kukigira kigufiya tuzakorera part 2 Jadene duhora tubikamwe abantu ntacyo gusa icyo narishatse kuvuga abantu benshi bazi ibigendanye n'ubushakashatsi bwakoze nicyo bita GAREP
ni ikigo cy'ubushakashatsi gishinzwe kugira inama ibihugu. Ibihugu 19 bya mbere bivuga ko kuyoboka Imana n'ubukirisitu icyitwa amadini ni genero ko bikenesha byo ntibabibamo. Benshi rero ibihugu byinshi bikunze gusa nkaho cyangwa abantu benshi bakonsidera ubukirisitu cyangwa kuyoboka Imana cyangwa kumenya Imana cyangwa kwishingikiriza ku Mana, benshi babikonsidera nk'ibyabaye inkomoko yo gukena, ariko siko kuri. Ahubwo ubukene niba bari gusoma ubushakashatsi bw'ibyo bwa 2010, iyo bari kuvuga ibi nuko Afrika cyane, Afrika ihitiza mwaha mu bihugu byemera Imana. Kuyihe mpamvu? Nimujya kureba igipimo cyo mu 2008 81 bari abantu bemera Imana. Bafite kwemera pana bemera Imana ariko batari abakirisitu, kuko abakirisitu ni 1/3, ni miliyari 2 na miliyoni 300 kugeza kuri uyu munsi. 1/3 nibwo bukirisitu. Hari n'abandi rero bafite kwemera ariko kwemera Imana ari Kristo, kutemera Kristo, ubwo kwemera in general muri rusange. So rero mu magambo make narishatse kuvuga, nimujya kureba umwimerere wa Amerika yo uyu munsi nubwo iri gutomba deficit iri guhomba, isi mu bantu 50% y'abakire b'isi nibo n'uwo mugabane 50% nibo. Bishatse kuvuga ngo umbwiye ngo ubukirisitu cyangwa kumenya Imana, kandi umwe muri 3 mu banyamerika bamukonsidera nk'umuvugabutumwa, nk'umuntu uvuga iby'Imana. Waba ugiye kumbwira ko ari abatindi? Bishatse kuvuga ngo ntago impamvu kumenya Imana no kuyiyoboka sibyo bikenesha, ahubwo kutamenya amahame cyangwa uburyo byitwaramo, ibikoreshereze y'amafaranga nibyo bikenesha. Ntakangura abantu mbabwira ngo wenda ubwo muvuze ngo tuzarimana part 2 tuzagerageza kuvuga ni gute amafaranga umuntu ayabona akijijwe. Yego, icyo gute umuntu atunga amafaranga akijijwe. Ikindi ni gute umuntu agomba kuba inyangamugayo mu mafaranga nk'umukirisitu. Ibyo byose kuko nibanga ryo gutera imbere cyangwa gukira, irya mbere muri byo ni kuba inyangamugayo. Kuba inyangamugayo ni iturufu ya mbere ituma umuntu akira. Ubunyangamugayo butuma baguha ibintu bitagira ingano utishyuye, ukazaza kwishyura umaze gucuruza kuko uri inyangamugayo. Ariko uko naniwe kuba inyangamugayo muri duke, nta nubwo yiba muri byinshi. Ngo tuzagira part 2, yego, reka wenda tushaka uko duhinira mwaho tuzasobanura wenda ni gute twatunga amafaranga, ni gute kwa inzozi zacu twazipfira twubaha Imana. Birakwiye ko dukira dusenga kandi tugasenga dukize. Yego, byose bizava. Yesu aduhana umugisha. Ndumva aricyo nabivugaho briefly mu rwego rwo gucunguza uburyo umwe. yego, ngo arabisobanura bihagije. Ni topic nini, ni igice kinini cyane, kuko usanga abakristo bafite igihe nuko tutagize umwanya ngo twinjire ni deep gukizwa mu mwuka, mu bugingo no mu mubiri, nabyo bifite ahantu biri buze kuri ayo mafaranga. So abakristo benshi basanga barakijijwe, ariko byagera ku mafaranga ugasanga vraiment harimo ikibazo gikomeye cyane, nta bunyangamugayo babifitemo, baguzayo batazariha. Aha kuri icyo vuze harazamo ikintu bita amadeni n'umukristo. Usiko Bibiliya munyumve neza, ideni c'est une activité économique, ni igikorwa cya economy kijyana ku bukungu, ariko Bibiliya itubuza kuba imbata z'amadeni. Watubwiye ngo wenda tuzakora part 2, reka part 2 tuzinjire no ku kintu bita amadeni, twumve nicyo Bibiliya nkano muri Zaburi ya 37 ku murongo wa 21. Bibiliya itsindagira ko kugurizwa warangiza ntuwishyure
nabyo ubwabyo bishobora kuguteza inyatsi ari n'icyaha ndetse ubuvumye ni umuvumo bikuzanira umuvumo. Bibiliya ikongera kuri iki kintu kijyanye n'amadeni ikavuga ikintu kijyanye no kwishingira umuntu ko ukwiye kubyitondera. Niwishingira umuntu ugomba no kumwishyurira icyo wagize gute wamwishingiye. Ari ibintu tujye tuvuga ngo imivumo ngo karani n'ibiki, ndifuza ko tuzagaruka hari imivumo na karande ubushize twagiye tubivugaho ariko ntitwagine deep. Ubu mfite page nibura 20 nateguye z'ibintu biteza imivumo na karande. N'iki kintu cyo kugurizwa ntiwishyure, icyo ni cyo kwishingira umuntu, warangiza ibyo wamwishingiye ntubikore atari uko wabuze ubushobozi. Aha tuzanavugamo ukuntu Bibiliya itemera ko mwene so, ariko c'est une économie antique, nabwo hari azamwe ibindi bintu byinshi. Nimba mwene so yarakugurije amafaranga akaba nta bushobozi afite, ntako atagize ngo akwishyure, hagashira imyaka 7, Bibiliya ivuga ko ugomba kumuharira ideni. Ibyo nabyo ni ibintu tuzasobanura kenshi. Bibiliya avanga ubwoko bwanjye ukiri naho n'umukozi wawe wo mu rugo ubu nanjye wona na rivi Bibiliya igusaba yuko nyuma y'iyo myaka 7 ugomba kumuhindurira ubuzima. Nyuma y'imyaka 7 Bibiliya ivuga ko umukozi wo mu rugo agomba guhinduka akaba ntaba kiri imbata. Bibiliya byita imbata, agomba guhamarimba. Noneho rero abandi nta nubwo babahindurira imirimo, baranabambura. Ntabwo bazi ko kuko Imana izababaza n'uburyo mwafasha abakozi banyu bo mu rugo. Kuko Yesu tuzabigira indi ntuzi. Tuzanavuga kuntu Yesu iki kintu yakivuzeho kijyanye n'amadeni, ubwo yavugaga ku muntu wagurijwe noneho ariko ntiyishyura, ariko undi namubereye mu ideni akamukondana. Hano harimo decréancier, aba decréancier tuzakivugaho. So ariko ikintu natangaho umwanzuro, hari n'ikindi ntanavuzeho tuzabishakira umwanya kijyanye n'ikintu cy'inyatsi. Inyatsi nayo iraza muri ibi bintu by'amafaranga, kuko hari inyatsi iterwa n'abadayimoni, ariko hari n'inyatsi iterwa na management. Tuzabigarukaho tuvuge n'uburyo ese ni gute icya 10 nacyo giteza inyatsi. Icya 10 gihabwa abandi. Ndanashaka kubabwira ese habaho ubwoko bw'ibya 10 bungahe, kuko hari endime ivugwa nka kimwe cya 10 kigomba gutunga Abalewi n'imfubyi n'abapfakazi n'abandi bantu. Mu Gutegeka kwa 2:14 murongo 28 haho havuga endime icya 10 gihabwa abapfakazi n'imfubyi n'abandi bantu bababaye. Sometimes simbizi mu rusengero buryo baprika iki cya 10 kivugwa hari mu Gutegeka kwa 2, nimba bajya bagira igihe amatorero amwe namwe arabikora, ariko bakagira igihe cyo kureba mu rusengero imfubyi zirimo, abapfakazi, indushyi, le peuple vulnérable, abantu bababaye. Iki nacyo ni ikindi kintu. So ariko ikintu nge navugaho gatoya, mfite ibindi bingusha, mfite ibindi bintu ariko iki kintu nge impamvu nemeye no kuza kukivugaho nuko nanjye tikida kinsinda. Ntago amafaranga arambere ikigirwa mana ku buzima bwanjye. Umugisha uyu yabivuzeho kuntu umuntu yamusigiye umugabo witwa umwe baramuzi muri ADPR w'umukire cyane, yitwa Birahagwa Janvier, yari mwarimu mu Gakinjiro, wari umukire nyiri Salisa. Twageze tujyana icyangugu, asigira miliyoni 9 ajya muri Kongo. Bimwe bavugaga doko erega kugira ngo Imana igukure ku rwego gushyire ku rundi ibanza kugupima. Ndakubwiza ukuri, nta na rimwe Imana igusimbutsa step maki guhayira reba ukuntu yajera ikaba. Kuko ndashaka kugutangariza wowe uzareba iki kiganiro kutari wagera na kimwe cyakabiri cy'urwego rw'ubutunzi Imana ishaka kuguha, ahubwo iracyareba uburyo ibyo yaguhaye wowe Joel. Ntabwo Imana irakugeza kure. Yo Kamana ntabwo iragera ku rwego guha amafaranga afatika, iracyareba ukuntu witwara muri utu duce iri kuguha kugira ngo iguhe byinshi. No ntabwo mbese iteka y'Imana igiye kungirira neza inshyira ku gipimo. Iheruka kumpima mu minsi ishize, umuntu yanyehereye ituro irampima, incisha ahantu hari umukene kazo kamugwiriye, irambwira ngo ntacyo wabonye hari. Ndabizi ko hari urundi rwego igiye kunyimuraho. I know, sibyo nimba icyo kitaransinze, I know
nsabira n'umugisha n'abandi banteye inkunga tuzagira ikiganiro cyabyo nabyo. So abantu rero bitondere uyu munzani bariho w'iby'Imana ibahaye uko babitwara. Sibyo bivuga ngo iyo talanta yayikoresheje nabi ngo yarayambuwe ihabwa undi. Ni ukuvuga iby'Imana iguha nutabikoresha proprement uko byakagombye gukoreshwa izabikwambura ibiha abandi. Kuri iki kintu cy'ubutunzi nta nubwo Imana inareba gusa kuri umukristo, ahubwo ireba uburyo ubikoresha. ihame rikora kubukijijwe n'udakijijwe. Tuzababwira kuntu iri hame ry'amafaranga rikora kubakijijwe n'abadakijijwe. Ni ibindi bintu nabyo bireba. Gutanga bwabyo, gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa. Niyo nk'ibyo yageze avuga ibihugu byinshi bikize, urumva nibyo bitanga inkunga ku bantu bababaye, impunzi n'iki. Uzasanga Europe na Amerika nubwo muvuga za China itangiye kwiga uburyo bwo kuza gukorera abanyafurika imihanda n'iki, nibwo iri gutumbagira. Donc waba ukijijwe waba udakijijwe, mu gutanga harimo ibanga ryo kurekipera, ryo kwakira, ryo kubona umugisha. Nta n'umuntu utunze amafaranga ibyo utabizi. Nta muntu utunze amafaranga yakubwira ze ko yagize hano. Abanyamerika ho bamwe na bamwe icya 10 sagakiza ni itegeko n'abayahudi. Okay, tuzagira umwanya ariko gusa ikintu ntago twarangiza tudafashe umwanzuro. Nuko uburyo uri kwitwara muri duke. Yosefu mbere yuko ava ku gipimo cy'ububoyi ajya ku gipimo cyo kubaho kabiri ku mwami, yacishijwe ku gipimo. Ajya ku rugero rwo kuba kabiri ku mwami, yacishijwe ku gipimo kimubwira ngo noneho ryama uhabwe kuyobora umudugudu cyangwa akarere. Nyamara kubyihanganira byamuhesheje ikiruti cy'umugore wa muka Potifari yari kumuha. Kuko umugore wa Potifari, umugabo we yari chef d'état major. Turi kugendana. Nta kintu kindi yari kumuha kirenze icyo umugabo we afite, nta mwanya ari kumuhurenza ubu. None ariko kubwo gutegereza Imana yamuhaye umwanya uruta n'uw'umugabo we. Uretse umwami, Bibiliya avuga ngo umwami aramubwira ngo nta wundi ukuru turetse nge muri iki gihugu. Iyo wihanganye ukabona ubutunzi buvuye ku Mana, buruta cyane ubwo wabona buturutse mu manyanga. Kandi ubuturutse mu manyanga ntiburamo. Iyo bakiryamana akamugira ntuza umuyobozi wenda w'akarere, ejo yakongera gushaka ko baryamana akabyanga, ari guhita amwirukana. Nicyo kibi mu nzira. Yari kumwirukana no guba bamugufatiraho cyangwa havamo n'urupfu, kuko Bibiliya avuga ngo icyaha n'urupfu. Imana tugirire neza. Yes, reka tubashimire cyane ko bamwe mutuganirije gutya. Dushimire n'abantu bose bari badukurikiye. Reka turimo tugana ku musozo, mutange nimero za telefone kugira ngo wagira ikibazo kuri iki gice cya mbere tuvuze azakibaze, bazajye banabishyura icyo gice cya kabiri kugira ngo muzagaruke vuba. Nge ni 0788 25 58 74. Ndumva ari zo ngizo kereka uri hanze ongeraho guteranya 25. Nanjye nimero yanjye no guteranya 250 788 35 38 35. Ariko nuva tutasoza tudasenze, reka Pastor Jado adusengere, ariko adusengere muri ibi nyine tuvuze byose. Imana dushoboze gukiranuka, kandi n'abatarabona ibyo basabwa bashaka, Imana ibabahaye kwikomera kandi baciye n'inzira, kuko birabanguza ducira kanzu kuko bisohokamo. Yesu namuhumugisha. Nagora ku ngoma Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo. Turi kuvuga ku ngingo itoroshye igoye, ariko turakwinginze ngo buri wese uduteze amatwi bimubera intandaro yo guhinduka no gukomera, kandi ibyo atarabona bitamubera inzitizi, bidatuma atagukiranukira ngo abashe kugera kure. Turakwinginze ngo rero uduteze amatwi uko tuvuze iki gice cya mbere, uzadushoboze no kuvuga igice cya kabiri kugira ngo izina rye rihabwe icyubahiro. Tukwingingiye ko buri wese uduteze amatwi akaduha uyu mwanya, umuha umugisha kandi wagura imbago ze, kandi umumenyesha icyo akwiye gukora mu gihe gisa nk'iki. Ukomeze uganze, ukomeze utegeke, ukomeze ureme. Duhe gukiranuka naho bigaragara nk'aharuhije bigoye. Buri wese uduteze amatwi umushoboze
kugukiranukira natwe biduhereyeho. Ngaho ganza, ngaho tegeka, ngaho ihesha icyubahiro muri byose, mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'Umwuka. kandi mwami Yesu, umuntu uri mu buzima butuma atabasha kugukiranukira kubera ko yabuze amafaranga, aho bishoboka cyangwa bidashoboka ko yakihangana, mucira inzira, fungurira imiryango yo kubona amafaranga, ye kurya ari uko yatanze ubuzima, ye kurya ari uko byagenze ukundi, ahubwo kuko Bibiliya imbwira yuko ifeza n'izahabu ari ibyawe, kandi ko yufumbatuye ikiganza uhazi. Ngemerere leta sowa abantu bazatega amatwi iki kiganiro, Data mwiza, badafite uburyo, bari muri dans une situation dangereuse, bari mu buzima bugoye, bafite amadeni abagoye, bananiwe kwikuramo, Uwiteka ubatabare, ubabere igisubizo, ubabere inzira, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Muhabwe umugisha mwese naho gutaha. Amen. mutwemerere dutangire tubasuhuza tubahereze ikaze kuri Mama Sharirene Official, ni ya shene yiwe yivugabutumwa, ibiriho ibiganiro bitandukanye, byose bifite icyo byungura umuntu ubikurikiye, cyane cyane bijyanye na Gikristo nyine, kuko ni shene yivugabutumwa. Kwa kundi rero mumenyereye twakira abakozi b'Imana batandukanye bakatuganiriza ku bintu biba bigiye bitandukanye. Reka twakire rero bano bakozi b'Imana. Mwiriwe neza kandi muraho murakomeye. Turaho Joel, tubaha ikaze hano kuri Mama Sharirene Official. Yego, turanamwishimiye kandi nawe turamukunda cyane. Muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo ninde tugiye gufatanyira ivugabutumwa. Nge nitwa Kuradusenge Jean Dodier, ndirigo representative wa The Holy Israel Church, dukorera i Nyamirambo, ni naho mba Green Corner. So ngewe ni Habimana François, ni umupasiteri nsengera mu Babatista, abantu bakunda kubyibazaho, ibindi bazakenera ubuhamya nzabuha Yesu aduhane umugisha. Amen.